donate a bicycle to good family. Uyu mubyeyi uhagaze aha arashaka kuzatanga inkunga y'irindi gare muri good family. Fantastic rock and roll band called Queen in England. Yeah, irigare rero ryiswe izina ryitiranywa n'umuhanzi ukomeye cyane muri bande yitwa Queen. They had a famous song called I Want to Ride My Bicycle. Yeah, noneho rero bagiye kubacurangira indirimbo. I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle.